Nitwa Vanessa Rwamukwaya ni umugabo w'abana n'umudamu umwe n'abana batandatu nkaba mfite imyaka 64 hari abazungu bajya selection kandi banatwigisha bakareba ufite wenda muze za aptitude zo ze noneho bakanareba wenda condition z'umuntu ukuntu uwo muntu ameze njye ndibaza ko nagiye muri kamera ari uko babonaga ndabona taye y'uburebure kuko nayo irafasha cyane burya dushobora kubura ukuntu dukorana ufite kamera njye nkajya gutya hejuru icyo ndashaka nkakibona noneho bakareba na karire ese uyu muntu nshobora kumubyiga cyangwa akambyiga ugasanga nyine nabyo wenda ikaba byayikonje imwe mu makondisiyo iyo umaze gutangira gukoresha kamera koko navuze ntariko za kondisiyo n'izi ni uku nguku nije muri kamera aka kazi ka journalisme kashobora kwinjiza ahantu na minisitiri atinjira pe bakaza kuguhamagara genda kandi minisitiri bamubrotse ariko bigusaba nayo kwifata ukitwara neza abantu bakarukunda si ibyo ukora ni impamo nakoresheje nyinshi ariko betakamu yo iteye ubwoba ifite amayimaji meza nawe urayikoresha ikakuryohera noneho twebwe yaje tuvuye mu bindi wajugunya hari utuntu ndagakura twitwaga emu twadukamera tutari nempa porofesiyoneri byaranambayeho nagiye i Burundi mu kwezi kwa kabiri muri 1995 ngiye i Burundi na premier ministre niyo kamera twari dufite ndamanuka abarundi twakoranye baranyitegereza noneho direkite jenerali ubwe wenyine arambwira ngo Valence ngo iyo kamera sinzasubira kuyibona uri kumwe n'abantu uzaze ejo iwacu baguhe kamera iza mbere twatangiye zari zifite zafatanaga n'intuze na manyeto izindi wasangaga wapi zifite ibibazo pe ariko betakamu yari yawe kameramani umusawundimani afite umugozi we afite nta n'umugozi waba ukenewe yashyiraga akantuze kangana gutya ka kamera ntabwo byabaga ngombwa yuko ujya kuyifisa kuri kamera ya